Ndashaka kujya gusoba mwana. Leandre, ndashaka kujya gusoba. Njya gusoba. Ngwino muri ino mikoro, no sinayijyana, nyijyana. Muri ibi bicucu. Agiye gusoba. Mu kiganiro ati nshaka kujya kunya. Ese kuba narihubwe nkaba mvuye kwifasha bibaye. Ese iyo ugiye kwishosha utanga yose? Ariko wa mugani, tubwiza ukuri, nk'umuntu wiyogoshesha afite umusatsi ugera hano, atanga angana. Atanga angana n'ayawe. Ariko n'abana ntabwo batanga angana n'abakuru, kubera ko umutwe w'umwana aba ari muto n'umuntu mukuru. Si byo. Noneho n'abantu bakuru bazashaka ukuntu abantu bafite umutwe muto bagira igiciro cyabo, n'abafite imitwe minini bagira igiciro cyabo. Uko abakwaferi baravunika.